ikindi nk'ibi bitutsi abantu baba batukana ibi bitutsi abantu baba batukana byo gucyo bisanzwe byo gucurira na nyinuko bavuganye sinza byo nakurikiye numva ngo harimo amakariso harimo na za mucikopa na nibi n'amasudi barimo n'amasuti ya simbizi ibyo bintu ntabwo bikwiriye abantu bavuga ko bajya mu bwami bw'iki bavuga ko bajya mu bwami bw'Imana oya Imana yitanze nticyurira umuntu ntago icyurira umuntu waza kuzanezo kirena mu masherene ukabunga byaba byiza mbabonye byaba byiza mbabonye ahubwo mubampamagarire banyita hori umugore ashobora kubyuka mu gitondo akavuga ati je singushaka sinana gukeneye ukamwinginga bikanga n'umugabo ashobora kubyuka mu gitondo akavuga ngo aho kugira ngo tubane nzakwica uyu muntu yaba umugabo cyangwa umugore wakiriye bino bintu agahitamo inzira yo kuvuga ngo njyewe nkwiriye kubaho n'uyu mugore akwiriye kubaho kuko twabyaranye umwe agafata inzira ye n'undi agafata inzira ye ntabwo ibyo bisobanuye ko ntakwicarana n'uwo muntu uwo muntu ahubwo nkwiriye kwicarana nawe kuko yarakomeretse afite ibikomere afite ingaruka mbi atihamagariye afite n'ibibazo kandi Yesu ntiyazanwe n'abazima yazanwe n'abantu barwaye kugira ngo abavure izazimiye yazanwe no kuzitarura biravuze ngo rero nta muntu udakwiriye kwicarana n'undi bitewe n'impamvu z'urushako reka nongere mbasuze mbe kaze mbifurize amahoro y'Imana aho muherereye hose ku isi n'imiri mu gitondo nkwifurize igitondo cyiza n'imiri y'imigoroba nkwifurize umugoroba mwiza nge ndiho ri nk'ibisanzwe uyu munsi twagira umugisha kuganira na apote intumwa uturuka mu itorero Philadelphia apote muraho neza hori amakuru y'imitsi umeze mu turashimira Imana tumeze neza turakomeye amazi imitsi twaza ku muhanda hari imirimo umuntu abarimo yo kwita ku mukumbi wa Kristo no gushyira imirimo y'itorero ku murongo watangiye umwaka gute neza ndashimira Imana hari mu burwayi butandukanye ariko twarakize turashimira Imana ubu turaneze reka dutangire ikiganiro cyacu dusengera Imana Mana turagushimiye mu izina rya Kristo Yesu kubwo umwuka wawe wera waduhaye kugira ngo abe umufasha uyu mwanya reka imirimo yawe igaragare hano hano imbaraga z'umwuka wera zikonektane n'umuntu wese ugiye kumva iki kiganiro kandi gihindurire beshi gukiranuka tubisabye twizeye ku bw'umwami wacu Yesu Kristo amen reka nkubite mbangura dore ko bumaje no kugurubaho gatonya kandi abantu bafite gahunda zigiye zitandukanye tuhuza abantu bari mu bihugu bya diaspora badukurikirana umunsi ku munsi abakunda Pastor Evode by'umwihariko n'abakunda kureba inyigisho zawe kuri channel yawe reka nanayibutse abantu mubwire ubwo uyivugire mu kiganiro abantu bajye bona kandi subscribe ya ni ya wandikamo Pastor Evode uhita uyigeraho hanyuma ugakora subscribe hanyuma ugasharinga ukabudufashije kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo cyane ko ari bo muhamagaro twahamagariwe hagize umuntu kwifuza kunyunganiza cyangwa se igitekerezo yakubona mu buhe buryo ni kuri 0708289885 n'ukeneye kudushyigikira kugira ngo umurimo w'Imana ugende neza nabyo biba bikenewe ni kuri iyo nimero 0708289885 Pastor urumwe mu bantu basujuriye mwaka uvuze ko witwa nibishaka tubaje turasujuriye mu mwaka atageze aho yifurizaga mugenzi we yongwe kuba ari ariko wabivugaga amenshi babipinga wakire gute kumva ko mwaka wasoje nibishaka theogene ari mu maboko y'ababishinzwe ntekereza ko wenda uburyo twabivuzemo nta muntu twameshoninze cyangwa se ngo tuvuge ngo izina riniri gusa twatangaje ko hagiye kubaho isaka kuri zimbuga hanyuma umuntu wese wakwitwikira ubuhanuzi ariko kandi butari bwo Imana ikwiriye kumugaragaza kandi ari igihe cyo kugira ngo Imana igire abo ihana yihanukiriye rero kuvuga ko uko nabyakira ibyo ari byo byose nta byago binezeza ntabwo binejeje mu ruhande rumwe ariko kandi kubera ko biri mu maboko y'ababishinzwe
buriya inzego zibishinzwe zaragenzuye zisanga biri ngombwa ko uwo uvuze agezwa mu maboko ataraye ariko nanone si ibyo kwishimirwa kuko ibyo ni ibyago kandi ibyago ntibabyishimira ariko nanone iyo umuntu ahanuwe ntiyumve akabwirwa uko yagenda mu buhanuzi n'ikibuga nti ntabyemere ibyo ari byo byose hari ibimuzaho bitari byiza rero ntekereza ko nta wabyakira neza mu ruhande rumwe ariko kandi nanone twakwishima tubonye agorowe hanyuma akajya ku murongo agahanurana ubwenge hari ubuhanuzi baha igihugu hari ubuhanuzi baha umuntu ku giti cye hari ubuhanuzi bahanura muri rusange ubuhanuzi rero ni kimwe no kubutambutsa ni ikindi no kugira ubwenge ni ikindi so rero ibyo byo sinana bitindaho cyane bizakemurwa n'inkiko ndetse na ribu ari mu maboko hari aritangazo yatugezeho mu kanya reka ndigusomere ritangajwe n'igihe rivuze ko rivuga ko RIB yamaze koherereza ubushinjacyaha dosiye iregwamo n'ibishaka Theogene ubarizwe mu itorero ADPR uyita umuhanuzi ukurikiranyweho ibyaha bifitanye isano no gutangaza amakuru y'ibihuha agamije guteza imvururu cyangwa imidugararo muri rubanda kuki abahanuzi benshi muri iyi minsi usanga byinshi bakora babiteza imidugararo muri rubanda se buriya ni benshi ni bake muri benshi ahubwo wenda ntekereza ko kuko babaye ari benshi iyo midugararo yakabaye ibaho ikanagaragara cyane ariko bamwe mu bahanuzi wenda niko twavuga bahanura badafite ubwenge bw'Imana icya kabiri niyo babufite ntibahugurika nibemera guca bugufi ngo bubahe abantu basizwe tubahugure uko umuntu ahanura hanyuma ikindi hari igihe umuhanuzi ahanura ariko nanone afite indi mivumo imuri inyuma y'abantu yagiriye nabi cyangwa yahohoteye hanyuma yahanura nicyo cyasha imana ikamuzana kuri yitere kugira ngo abanze avuge izabone uko imugaragaza so ariko nanone bivuze ko kugeza kuri izi saha ikibazo gihari nuko abahanuzi batemera guhugurwa kuko burya umuntu yakubwiye ngo ahanyura hano kandi yarabisigiwe wagakwiye kumvira ikindi mbona ko muhanuzi wese udafite habarizwa cacha barizwamo address n'umushumba umushumbye se mu mwuka ngo amubwire ngo ahangeza ha ese nyure hehe biragoye ko n'uyu mwaka baraza kuwunyuramo kubera ko no mwaka usa naho unagoye kubera ko uko byagenda kose ibintu bimaze kuba agatera nzamba ariko kandi ibyo ntabwo ari uko mu gihugu cyacu badahanura turahanura umunsi ku munsi insengero nyinshi z'abahanuzi zira z'abashumba bahanura bavuga imbaraga z'Imana bagahanura ariko ubuhanuzi nakubwiye ko ari kimwe guhanura ni ikindi kugira ubwenge ni ikindi no guca bugufi ni ikindi hari ubuhanuzi uhabwa uburyo ugomba kubutanga hanyuma kandi ukabutanga mu buryo bwiza wamara no kubutanga ugatanga insinzi umuhanuzi ukuze arahanura ariko agatanga n'insinzi hagiye kuba iki ariko ni mu bigenza gutya biragenda gutya ntabwo kiri bubi icyakoza nanone no kuvuga ko bamwe mu bahanuzi badafite aho babarizwa turabasaba kugira base mu mwuka bakareka kwigira ibyigenge bakareka kubaho badafite church babarizwamo cyangwa se badafite abashumba babakurikirana yuvuga kuri umuhanuzi ukavuga ko ntaho barizwa kandi ukavuga ko nta somo mwuko ugira n'uwo arufite ukamutunga intoki ukavuga ko wabonye ibi nibi hari n'ibintu bavuga wenda biri byo ariko uburyo bwo kubitambutsa ugasanga si bwiza ariko kandi nakubwiye kuva kera ko ikiganiro cy'ubuhanuzi Yesu azarindaza niyo twagikora twicaye hano kugeza igihe imyaka ibiri itambukiye ntabwo twakiranyiza kuko impano y'ubuhanuzi ni impano ifite imbaraga nyinshi cyane iyo uyifite ntuce bugufi upfa vuba ariko iyo uyifite ugaca bugufi ukumvira ijwi ry'Imana ukanirinda mu byo ukora iyi mpano irakuzamura ikagira umuntu udasanzwe numva rero ari cyo navuga kuri icyo cy'abahanuzi bahanura wenda ibiteza imidugararo muri rubanda cyangwa se bitera ubwoba abantu usibye ko nyine Imana nayo hari igihe ivuga n'ubugwaneza
hari n'igihe ivuga ihahamura kugira ngo abantu bahindukire bakebuke bave mu bidatunganye bajye mu bitunganye rero tubwire abahanuzi babwirize ijambo ry'Imana kandi banahanure ariko kandi bahanure batanga n'insinzi niba uvuze ko juste ari bupfe cyangwa se undi mu pasteri cyangwa se hagiye kuba ibyago runaka hamagara n'uwo muntu umubwire uti nyabuna kugira ngo bitagenda gutya urakora gutya ariko atari ubwibone bwo kuvuga ngo nutabikora gutya ku bwanjye ngo biragenda gutya ibyo ni iterabwoba so ariko kandi ntibivuze ko Imana itavuga ibikomeye ubaye uri bupfe nabikubwira nkakubwira n'icyo wakoruka niyeza harabo dusura se hashika Imana ikavuga ngo ntazakira nkamubwira ngo iyeze nkamushiraho ikiganza yamara kwatura agacaho ibyo nta rwego runkurikirana hanyuma hari undi sura nkabona n'uwo gukira namushyiraho ikiganza Imana ikambwira ngo nari muzanye hano mu ishuri nkabimubwira mu gihe kingana gutyo urakiza agahaguruka gataha hari abandi dusengera bahahamutse bafite ubwoba bwinshi barwaye indwara zigakira zidakira bagakira indwara nubwo yari afite ubwoba ariko za ndwara zigakira hanyuma iby'ubwoba bigashira akabona ko Imana ikora rero ikindi nanone umuhanuzi watumwa ikintu Imana yamubwiye cyanyacyo agomba kugitangaza ariko agatanga n'insinzi kugira ngo icyo kintu kitaba niba ari kibi yego nuko umuhanuzi ubunda kwiriye kumera usibye ko mba ntakwiriye no kuza kubahugurira hano bagomba kunshaka by'umwihariko nk'umuhanuzi w'Imana wahamagawe n'Imana kugira ngo tubahe umurongo bagomba guhanuriramo cyane ko igihugu gifite amategeko gifite ubuyobozi kandi inzego zose zirubakitse kandi ubuyobozi bureberera abaturage Yeah. So rero nicyo kintu navuga ku buhanuzi ntabwo ubuhanuzi bukwiriye gutatanya abantu cyangwa ngo buteranye abantu cyangwa ngo burwanye bamwe cyangwa ngo buvangure ubuhanuzi burubaka ariko bukagira nibyo busenya ariko ibyo busenya ni ibiki rero ni imbaraga z'umwanzi naba diamond niba umuntu aje guhanura hano afite ahantu abarizwa harimo ibibazo nabanza asengera habarizwa ibibazo bishiremo aze noneho guhugura isi yose Apotre muri iyi minsi hariho ibibazo by'abahanuzi n'abahanurirwa ese ubona umuntu azabwirwa n'iki umuhanuzi w'ukuri kubona kuri iyi mihanda ibintu bikomeje kuyogayoga apotre yongora bizi kari mu buroko ubu na theogene aramusanze tuzabwirwa n'iki umuhanuzi w'ukuri apotre Mbo bibiri iravuga ngo muzamenyera ku mbuto zabo ariko kandi muri kino gihe cyanone ni gihe gikomeye nimushaka kumenya bukuri nabi binyoma muzabamenyera ku mbuto zabo ibyo twabivuze kenshi ariko nanone tubwira abantu ko bakwiriye gusoma bibiliya bakamenya ubuhanuzi butangwa gute ese giye ubwakira mwakira gute hari ibyo umuntu ashobora kukubwira wowe ukabisenya ukanavuga uti giye ibyo ndabyanze nawe nibikuzeho hanyuma ariko mu byukuri kubera ko umuntu uhagararanye n'Imana iyo ahanura byukuri ahanura atanga insinzi yuko ibintu bizakorwa rero umuhanuzi w'ukuri n'uw'ikinyoma bose bariho ariko imbuto nizo zibacangura icya kabiri nuko umuhanuzi w'ukuri n'umuntu ukwiriye kuba aciye bugufi atiratana iyo mpano iyo mpano adatangaza ngo jewe nduyu n'uyu ahubwo ababikorera bakaribo batangaza ngo uyu n'uyu n'uyu kubera ko havuzwe ibi bikorwa gutya na gutya na gutya So rero nicyo navuga kuko bahozeho na n'ubu bariho ntabwo ari intambara y'akakanya ni intambara yahereye kera ndavuga iyo ubuhanuzi n'abahanuzi n'abahanurirwa kandi izanarangira Yesu agarutse uyu mwanya nta nsinzi hari Sizi mimba umaze iminsi kuri social media ureba ibiri kuba hagati Ezechiel na Charlene umwe aragira ati nagiye ku kibuga cy'indege akurireyo video ndi nayo binambara akura bizi n'abakozi b'Imana bagomba kwiyunga bakanajya hamwe ariko umwe yanze gusaba imbabazi uti kubgawo yumvishe abakozi b'Imana adashaka gusaba imbabazi kubgawo bifata uti icyambere mbonamo satani muri bombi mama Charlene neza kero bombi bombi uko bameze iyo umwe adasabye imbabazi undi n'undi ntasaba undi imbabazi satani aba yafashe imitima yabo yego uwo satani rero uri hagati yabo
turamusenya mu mbaraga z'umwuka wera kugira ngo basabane imbabazi be guterana amagambo kuko umutima winangira ntabwo ari uw'Imana. Bibiliya iravuga mu Bafilipi ibice bibiri ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Umutima wari muri Kristo Yesu wacaga bugufi waroroheranaga. Kandi ni nabyo dusaba abakristo tuyoboye kutagirana amakimbirane. Kubabarirana nkuko Yesu yatubabariye ibyaha byacu. Bibiliya iravuga ngo umuntu utababarira nawe ntazagira gute ntazababarirwa. Rero iyo tuvuga Bibiliya turavuga tuti uko byagenda kose umuntu wese nagira n'ikibazo na mwene se bagikemure n'ikibananira bakizanira abakuru b'itorero tubafashe tubunge nibyanga bikananirana tubasengera Imana tubahugure tubahuguza ubugwaneza. Iyo rero njyewe nawe tugiranye ikibazo hanyuma nge nawe njyewe nkinangira nawe ukinangira kandi tukavuga ko tujya mu ijuru hari umuryango tutarengaho kubera ko twashyizemo umuzi usharira hagati muri twembe. Reka tubwire Ezechiel na mama Charlene kugira ngo bahagarike ibyo bintu basabane imbabazi be kwandagazanya hano kuri social media bagaragaze ko ari abakozi b'Imana. Kandi ndabizi ko ari abakozi b'Imana ntibaratinda kumva imesaje yacu tubahaye nk'intumwa z'Imana. Yego. Apotre ko ubagira inama ngo baziyunge kubgabo bari babyanze ndetse banabihakanye ubgabo. Umva abakozi b'Imana wenda bazagira igihe umwe agatekereza n'undi akicara agatekereza bwabo bonyine imitima yabo bakicara bakihuza nta nubwo bizatinda kuko bombi bafite umwuka w'Imana. Mama Charlene ndamuzi ndamuzi nubwo twenda tutahuye ariko ndamuzi muri ADP avuga ubutumwa bwiza. Hanyuma kandi nzika ari umunyamwuka n'umukozi w'Imana kuba umuntu wenda yavuga ibintu bidakwiriye ntibikuyeho ko atari umukozi w'Imana. Na Ezechiel turamuzi ahanura kwa yago ahanura n'ibindi bitandukanye. Ndamuzi mutumira muri church aza kuvuga imbaraga z'Imana. Hanyuma rero ikindi ndamubonye kuri social media keshi asengera abantu b'Imana. So mu byukuri rero ntekereza ko impamvu mvuga ko baziyunga nuko hagati muri bo harimo umwuka w'Imana. Mbazi nk'abakozi b'Imana kandi buryo uri umukozi w'Imana na urini rukibaza. Sibwo bwa mbere si ubwa kabiri tubonye umuntu aza hano kuri social media akavuga ngo inzira nari ndimo ntiyariyo bene data mumbabarire. Yego. Witwa Pastor Fanny yasabye uwitwa Ezechiel ngo ntazata umugore ngashaka umugore wa kabiri. Ezechiel yari yavuze ati ngiye n'umugore wa kabiri ntari binamuzana. Ariko nk'umukozi w'Imana ntibyari byo. Pastor Fanny agira ati Ezechiel ntiyakwira iryo kosa ngaza n'umugore wa kabiri ate umugore w'isezerano. Ariko kubgawe. Ubona bikwiye ko umuntu uri divorce n'umuntu utari divorce. Bakicara bakaganira ku ruhande rwawe. Umuntu uri divorce n'utari divorce. Bakicara bakaganira ku by'urugo. Ku by'urugo. Rero hari ibi urakoze kumbaza iki kibazo narindwaye kuzakivugaho. Iyo baganira ku by'Imana cyangwa se baganira no ku buzima busanzwe nta kibatandukanye bakwiriye kuganira kuko ibyago byagwiriye uriya n'undi byamugwira. Hori umugore ashobora kubyuka mu gitondo akavuga ati je singushaka sinanagukeneye ukamwinginga bikanga. N'umugabo ashobora kubyuka mu gitondo akavuga ngo aho kugira ngo tubane nzakwica. Uyu muntu yaba umugabo cyangwa umugore wakiriye bino bintu agahitamo inzira yo kuvuga ngo njyewe nkwiriye kubaho n'uyu mugore akwiriye kubaho kuko twabyaranye. Umwe agafata inzira ye n'undi agafata inzira ye. Ntabwo ibyo bisobanuye ko nta kwicarana n'uwo muntu. Uwo muntu ahubwo nkwiriye kwicarana nawe kuko yarakomeretse. Afite ibikomere, afite ingaruka mbi atihamagariye, afite n'ibibazo kandi Yesu ntiyazanwe n'abazima. Yazanwe n'abantu barwaye kugira ngo abavure. Izazimiye yazanwe no kuzitarura. Biravuze ngo rero nta muntu udakwiriye kwicarana n'undi bitewe n'impamvu z'urushako. Icyakabiri nabonye abantu bavuga ngo umuntu ngo ntakwiriye kuvuga ngo imbaraga z'Imana ngo kubera ko ngo yashenye. No, Imana ikora uko ishatse kandi mu gihe ishakiye. Imana ikorera mu bishatse. Nta muntu Imana igisha inama ngo ndakorera muri uyu cyangwa njihorere. Oya, nje nakubaza nese nicare kuri kamera yawe ukanga cyangwa ukemera. Ariko Imana yahisemo ko nicara kuri kamera yawe niyo wabyanga warwara umususumiro.
ugakira umpamagaye abantu bemere ko Imana ifite imbaraga abantu baraza kuvuga abantu bemere ko Imana dusenga ifite imbaraga yakoresha umuntu yakoresha n'uruhinja ruvutsa ko kanya rugakorera Imana yakoresha ubatse n'utubatse yabakoresha ariko icyo tugiramo inama abantu n'ukugira ngo nanone inzira yo gusenya ndibayikore kuko nanone bibiliya ntiyemera ariko mu gihe bibaye uwo muntu ntagaruwe kujugunwa ubuse mu gihe abantu bazagera mu ijuru bakajya kubona bakabona abantu bagukoze divorce bari kumwe nabo mu bwami bw'Imana ubugingo ntabwo ari ivanga mutungo twavanga amafaranga twavanga imyambaro twavanga amazu twavanga ibintu ibyo ari byo byose twavanga ibyo kurya ariko ubugingo nta muntu tubusangiye mbusangiye n'ijuru ryonyine connection yanjye niyo mpamvu muririmbye aririmbye aravuga ngo no mwipfa ryanjye iryo zina rya Yesu ngo rizampumuriza niryo rizampumuriza no kuvuga ngo rero nta muntu wavuga ngo ntiyakwicarana n'uyu cyangwa n'uyu kubera ko ibyo ngibyo riba rivangura rishingiye ku bikomere umuntu aba yaragize gute yaragize ariko nanone hari ibyo adakwiriye kwigisha nubwo mvuze ko akwiriye kwigisha hari ibyo adakwiriye kwigisha ntabwo yavuga ngo mwihangane mu ngo zanyu kubera iki kuko nawe atihanganye ubusa umuntu agiye kwiba igitoki bakamukubita ntabwo yakigisha abandi kutakiba mu gihe baba bamukubise akabakomeje kukiba ntabwo yabyigisha abandi ngo bikunde kubera iki impamvu mbikubwira nuko uwo muntu wibye icyo gitoki uwo muntu wibye icyo gitoki akomeje kwiba igitoki n'ubundi nabuze umuntu rero kukiba kandi wakikoreye uwari kubuza aramubwira ngo sha ndeke kukitwara kandi nawe ugifite ku rutugu rwawe nicyo rero nari nshatse kuvuga ariko kwicarana bakwicarana ntacyo bitwaye bivuze ngo nuwo nguwo wasenye ntabwo yemerewe kwigisha abantu kudasenya mbo akwiriye kwigisha abantu akavuga ubutumwa bwiza bwa Kristo kuko niwe basigaranye ariko yagera ku miryango nawe akaza agahugurwa n'abubatse yes ariko ari igihe umuntu aba yarubatse agasenya atabishaka ariko akaba afite mega experience akaba yabigisha mukiri bato yamukabyumva birashoboka mu buryo bumwe ariko nanone ibyo ntabwo ari public reka fate nk'urugero wa Charlene ubu ngubu ni umudivorce aje mu rusengero ntabwo umwanya mama Charlene ntabwo ari umudivorce ntabwo yigeze asezerana ubuhamya bwe ndabuze ntabwo yigeze asezerana ariko yatunze umugabo ashaka kumutunga ari mu byaha ashaka kumutunga ari ukwihurira bisanzwe bashaka kubana batemerana umwe yateye undi nda mu maherere abantu babana mu buryo bwinshi butandukanye iyo tuvuga divorce ni umuntu wagiye mu murenge agafata ku idarapo igihugu kikamurahiza gitifu umurenge akamurahiza n'indahiro iri imbere aho ku gatuti akarahira jyewe nemeye kuba umugore wa runaka jyewe nemeye kuba umugabo wa runaka ntagahato biriya biziriko rero na ziriya ndahiro niriya mitongera igihugu kiba cyagutongereye mu ndahiro ukaza mu rusengero nanone tukarambura ikiganza tukavuga ngo turagusezeranya mu izina rya data wa twese ni ry'umwana n'umwuka wera tukaguhambiranya n'uwo muntu mwashakanye icyo gihe mukazavuga muti turatanye aba bantu nibo tuvuga ngo bakoze divorce bakoze divorce iyo nyine batandukanye nibo tuvuga ko bakoze divorce yes ariko umuntu aramutse yinywera inzoga bagatahana n'umukobwa basinze bakaryamana ngirango no mu mategeko ntaho ajya kubaza usibye babana nyine amategeko arengera ariko babandi babarwa nk'abasambane mama Charlene ngo wa mu rusengero kwigisha iby'imiryango bo sadepa byaterwa byaterwa ibintu byose umuntu abyigaho oya gatuta arakemerewe yagafata ariko hari ibyo yageraho nkamubwira nti rero nshuti yanjye buretse aho ngaho kugatuti hejuru nese apote ikindi nk'ibi bitutsi abantu baba batukana ibi bitutsi abantu baba batukana byo gucyurirana nyine uko bavuganye sinza byo nakurikiye numva ngo harimo amakariso harimo na za mucikopa n'amasutiye simbizi ibyo bintu ntabwo bikwiriye abantu bavuga ko bajya mu bwami bw'iki bavuga ko bajya mu bwami bw'Imana oya Imana iyitanze nticyurira umuntu
ntago icyurira umuntu. Waza kuzana Ezechiel na mama Charlene ukabunga. Byaba byiza mbabonye. Byaba byiza mbabonye ahubwo mubampamagarire banyita. Ko nta numwe wumvikana n'undi. Ubwo rero bazumvikana kubwo umwuka wera. Umwuka wera ashobora ibyananiranye. Oya yagafata. Niyo ntamuhaho ndi n'ahandi yagafata. Ariko Bishop, umukobwa wo mu itorero ryawe yemerewe gutega igitambaro ariko yemerewe no gutereka umusatsi. Doctrine z'itorero zawe zibyemera ari bibiri. Ni itorero ry'abanyarwanda cyangwa se ryacu nawe uririmo. Mbundi nge ntabwo ngira itorero. Itorero ni rya Kristo. Na uri umunyetorero n'abana abanyetorero so nako nagira ngo mvuge mu byukuri mu mahame yacu igitambaro ugishaka aragitega utagishaka aracyihorera nda kuko nta tegeko rimuhana ry'itorero agongana naryo kubwa igitambaro cyangwa se cyaba kiriho cyangwa kitariho ya kubera ko impamvu Yesu itorero ni nk'ibitaro cyangwa se aho tuyobora ni nk'ibitaro abarushye n'abaremerewe Yesu yaravuze ngo nimuze munsange ndabaruhura. Hari umuntu wambajije ngiyo meta wambaye fiansa wambaye imeta yuko washatse warongoye. Ariko wambaye ni meta ya kabiri ukaboko kawe kiburyo. Iyo meta isobanuye iki? Oya neze kera ubikongoreye nabirebaga. Kandi neze kera afite amatiko ngo kuko nabaye apotre cyane. Ubwo rero urumva ahubwo naza bari ukibaza mbari wensubiza intumwa rero wemereye kuyicaza ahantu hanyuma muhereze kuko akongoreye ndeba anabisobanukirwe cyo na yarari kumbaza cyambere yarari kumbaza iminota tumaze gukora ariko kubera ko ndi ijisho rya Rwanda hari ubwo bayibona impeta bagahita banayibaza wadusobanura kuko nabonye ka urutoki rumwe ruriho impeta y'isezerano ubwo ni mu kuboko kw'ibumoso mu kuboko kw'iburyo naho mpabona indi mpeta yego wadusobanurira ubwo niyo yingi niyo yingi wadusobanura itandukano riri hagati ry'iyo ry'impeta iri ku kaboko kw'iburyo niyo kukari ku kaboko kw'ibumoso yes yes kandi ni byiza kubaza imana ibaho umugisha mu byukuri ngira ngo muri apostolique twambikana impeta na Yesu kubera ko tuba tumaze gushimangira indahiro n'abandi bishope barazigira n'abapotre nuko wenda udakunda kubireba uwo murangirikani n'ahandi hatandukanye na ba rugamba n'abandi barayigira ni impeta ngira ngo nunakurikira uwo apotre gitwaza aherutse kwimika yarayimwanditse atanga n'igisobanuro cyayo ni ukuvuga ngo ni impeta uba wambikanye na Kristo Yesu batwambika amakanzu bakakwambika hanyuma n'umwitero bakaguha n'umushumi ufite icyo usobanuye ukambara n'impeta wambaranye n'ijuru nicyo cyonyine gisobanuro nta kindi kuki mwambarana n'ijuru aho ijuru ntiryaba rica inyuma abagore banyu icyo kibazo cyawe ntabwo nagisubiza kubera ko umwuka itonde gatoya umwuka n'umubiri mu mwuka no mu mubiri Imana irahazi no kuvuga ngo buretse gatoya ntukavugire muri aposo ntukubahuka amavuta no kuvuga ngo iyo uvuze ngo ijuru ryacinye mu mugore wanje nta hantu ibyo bihuriye kuko umugore wanje ni umugore mureba cyangwa se nanjye ndeba fizika PRS buri wese abareba ariko ijuru iyo ryaguhamagaye ni mu mwuka no mu mubiri yego ariko kandi ntabwo ari ukuvuga ngo byaca inyuma iyo usomye bibiliya usibye ko bamwe batagisoma bibiliya mu ba Efeso ibice bitanu umurongo wa 25 haravuga ngo bagabo mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira amaze kuryeza ryogesheje amazi n'ijambo rye ngo aryishyire rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikindi kintu cyose urumva ko harimo ijambo bita gukunda Yesu akunda itorero rye riri mu isi kandi itorero ni umugore wa Kristo Kristo nawe ni umugabo w'itorero ni ukuvuga ngo rikiri mu isi rero rifitanye ubumwe na Kristo Yesu ni ukuvuga ngo rero iyo wambaye impeta uyambaranye na Kristo ntibisobanuye ko wa mugore azacibwa inyuma na Kristo tuzi ko umugore wawe iyo agiye kukwambika impeta na wundi muntu akoresha niwe ufata urutoki akarwishyiramo impeta
aposo cyangwa se ukwimika iyakwimika afata urutoki akakwambika impeta bigahita bitwa byitwa kari Kristo ukwambitse iyo yes kubera iki Kristo atiyizira kuri teringa bari uyikwambika akayikwambikira muri aposo mugenzi wawe urabaza ibibazo bisa naho wagira ngo ntuba mu mwuka kubera ko imana imana iba mu bantu imana iba mu bantu urabyemeranya nanjye iyo uri muhanura uravuga ngo imana yantumye ushobora kubazwa ngese iyo mana igutuma kukitiyizi icyo kibazo mu byukuri kugisobanurira umuntu ni by step no kuvuga ngo abashumba basizwe bahagarariye imana kwisi iyo rero asezeranye umuntu yaba nawe warasezeranye muri ADPR hanyuma umushumba wagusezeranije iyo afashe akaboko kawe na madam cyangwa na fiance wawe mwamaze kwambikana impeta akavuga ngo njyewe runaka mubasha mpabwa n'itorero mubasha mpabwa n'Imana agafata ikiganza cyawe akagihuza n'icya madamu wawe akavuga ngo mpamije ko wowe uri umugabo we na uri umugore we iyo mugiye mukaryama n'imugoro n'injoro cyangwa n'imugoroba mu gitondo n'imugaruka mwicace ngo babatuze iki ubusambanye hagati aho haba habaye imisezerano rishyigikiwe n'iki n'ijuru ariko binyuze ku muntu wabisigiwe wawiherewe ububasha n'Imana ni nayo mpamvu rero mu kurahira mu ndahiro za pastorale cyangwa umwarimu cyangwa umuhanuzi cyangwa umuvugabutumwa cyangwa se undi wari we wese iyo tumurahije gukorera Imana icyo gihe akarahira gukorera Imana hanyuma umushumba akamurambikaho ibiganza agahamya ngo uyu abaye uyu n'uyu biragoye kubivuguruza niyo mpamvu rero ni igikorwa kibera mu isi y'umwuka aya aho uri kuzana impamvu z'idini rya ADPR kubera ko niho wakuriye andi madoctrine ntuyazi kubera ko muri ADPR utuntu twose muba mutwita utuntu tugize izo ni impamvu za z'imyizerere bikunze gukomatingwa n'abantu batandukanye bavuga ko impeta abapotre dukunda kubona bambaye ziba ziherekejwe n'indi myuka tutazi none se ko twicaranye uri umuhanuzi hari imyuka uri kunyumvamo ejo ko twakoranye hari imyuka uri kunyumva ubu uri umunyamakuru ejo ntayo nabonye ariko ubu suri kuyumva nyine kubera ko naje ntari ntaho bihuriye kuba bikomatingaho ntekereza ko ariko biramutse bigizabo bigusha ibyo ni ibyabo nkabo kuko ejo nanone bazambaza kora pastorale icyo ari cyo kubera ko batabisobanukiwe ejo bambaze ikanzu kuko batabisobanukiwe uzi mpamvu ibyo ntabitindaho urebe muri comment hari umuntu nabonye wanditse ngo nimikwa arandika ngo izo nko nibabaha ngo twamenye ngo ibiba bizirimo uri kubyumva no ndashaka kumubaza ndese ni ibiki mwamenye ariko nsanga nyine ni muri comment ndatuza ariko jyewe impamvu nkubwira ko ntabitindaho inkoni aho nayikoresheje ndahazi gutya barayibaza bayisiga verine ndayijyana rero uwakomantinga ku mpeta yakomantinga no ku ikote yakomantinga no ku ikoboyi urabizi ko iwanyu mutayemeraga kera n'ubu nta muntu ujya ku ruhimbi yambaye ikoboyi izo ni impamvu z'imyizerere kandi tutarenganyiriza umuntu uwabaza jihadi cyangwa se na musenyera impamvu wenda yambaye akagenda agira gutya yabigusobanurira ariko kuko udashaka kubyumva ntiwabyumva yes ni impeta igizwe n'icyuma ikagirwa n'ibara nanone ry'ubururu ubwo bururu cyangwa se icyo cyuma bisobanuye ibyo ni ikiganiro cy'ubundi cy'ikindi cyiciro kubera ko uyu mwanya muzantumira hanyuma nzane n'ababishope bandi n'abapotre bandi babasobanurire neza ariko nanone ku kibazo cyawe ntabwo ndi bukivebe cyane si ndi bunagitesha agaciro hari abajya gucisha imbaraga bakazishyira mu mpeta hari n'abazishyira mu mikandara hari n'abazishyira mu maboko be nahanga ariko ibyo nambaye bitandukanye nibyo kuko nizera Kristo nk'umwami n'umukiza kandi nkizera urupfu n'umuzuko ibyanjyana kuzimu nanjye sinabyemerera kuko uwo wambaza ntakunze ubugingo bwanjye kundenza njyewe ya reka tugushimire twizere ko umunsi uzongera gukenerwa uzaboneka cyangwa se reka nguhe mugenzi wanjye wari usoza ikiganiro niwe wagitangiye okampaye ubutware n'uburenganzira cyari ikibazo nayo ndi kwibaza njye ntabwo ndi mu bashumba nubwo bishobora kuzaba simbizi ariko ntabwo ndabyiyumvamo kandi sinshobora kwinjira mu kintu njyewe
ntarabanza kwiyumvamo natekereza Evode yabanje kubyiyumvamo anibonamo n'uwo muhamagaro nanabwiwe n'Imana ni nakubwira ntabwo uzabihakana nta kimana irambwira nta nubwo ndabyi kandi nubwo yambwira ubwo biransaba ko mbanza nkanabyiyumvamo banasaba n'ikimenyetso kimpamiriza yuko izo ngiye gushumba ari iz'Imana kwari giye nkuko nshobora kugirwa umushumba nshobora kugirwa umushumba kubwo uko abantu bambona gutyo se ariko ntagiye kuragira iz'Imana byo ntibibaho ya birashoboka nabyo bitewe n'impamvu kandi nyine yutarabyiyumvamo si byiza kubyigana kuko buri wese agira umuhamagaro niyo wagumura umuhanuzi nabyo ingororano zizakugeraho nubundi ikindi n'igiye cyawe nikigera nta nuwabiguhatira ikindi kandi ntekereza ko iyo utabyiyumvamo wanabikora nabi ariko iyi Imana yavuganye nawe ikabikujyanamo ikaguha n'igihe ikagushyigikira uzisanga ubirimo ari Imana yavuganye nawe ariko nanone kubirwanira simbonamo inyungu nyinshi soza kankubaze kino kibazo kimwe wimikiwe rimwe na Revera Pasteur Juste ku Pasteur uba uravudutse uramurenze waracyari Pasteur kuki mutabereye abapotre rimwe umva hari ibibazo uzajya umbaza turi nyuma ya kamera kuko numva ntacyo byamarira abantu kuba twarimikiwe rimwe no kuba narazamutse nta kintu byakungura umuntu uri kutwumva gusa nanone wenda ntapfobeje ikibazo cyawe ndabigusubiza uko bimbajije kubera ko impamvu nuko juste abakuruyenzi abakicukiro mu byukuri kandi ikindi Imana yavuganye nawe ni nayo yavuganye nanjye mu gihe giye w'Imana yanzamura akaguma ku mwanya ariho ntibisobanuye ko tutari abakozi b'Imana kandi apotre nakubwiye ko atari ibintu bigomba kuba intambara kuko juste ni reverandi ejo bundi hari umuntu wavuze yuko juste atanasezeranya n'ubukwe uwo nyine muzamu n'uburyo agaragara kuri fiscal ubwo ntiwasanga Imana yararebye ikarebera mu mboni ya rubanda yuko uri umuhanuzi uzabaza Imana niba yarabirebye ikabibona byaba byiza reka ngushimire murakoze cyane ibiganiro byacu nakagaruka bakore subscribe wagushaka yakubona kuri 0 7 8 0 2 8 9 8 8 5 kandi wakoze kuntumira Imana igwe umugisha ntagari njye wagutumiye ni hori ariko kiranuka irahari nayo wakoze kunyikira bajyeho bakore subscribe kuri YouTube channel yawe no kuri Pastor Evode bayikurikire ibi inkuru n'ibiganiro bicaho kandi mu minsi ishize wari ufite icyifuzo cyo kubona kamera waba afite umutima nawe wansabiye imodoka kugira ngo ntazajya ngenda n'amaguru mu mwapotere kijyanye n'imodoka kwitwa potere ni ibintu mpa agaciro amen nta mwapotere hano mu Rwanda usibye wowe mbona uteza akamoto yo abantu babyumve rwose ariko uyu munsi nabonye umuntu wampaye akarifuti n'imodoka no kutabibonye amaya karifuti birashoboka ko inkuru n'ibigano tuba dukora ariko nyabuna aka kamoto abantu bo kurikiranuka ibintu byo kukubona na moto urapotre uwo mwuka ndawanze mu izina rya Yesu Imana ibyumve mu izina rya Yesu sinwanze mu mwuka wo kubona ko nwanze mu izina rya Yesu nta poso ni ndumva ari ryo garade rya nyuma muri gospel ribaho hano mwese witwa intumwa mu kimba cya Kristo niba I Roma bafata musenyeri runaka bakamwohereza mu gihugu runaka cyangwa se kardinali runaka urumva muri icyo gihugu aba ari ryo garade rya nyuma rya kardinali riri muri icyo gihugu kubwo ubutumwa bw'I Roma kubwo intumwa iturutse I Roma niba abahagarariye papa no mu gihugu kandi akaba afite icyubahiro kiri hejuru kuri ashora kubonana na perezida wa Repubulika cyangwa akabonana na minisitiri runaka cyakagira agafata telefone akaba yahamagara urwego yumva ashaka guhamagara agatanga igitekerezo cye ni ngombwa nk'umuntu noneho uri mu cyiciro cyo kuhagarara nk'intumwa mu kimbo cya Kristo agomba guhabwa icyubahiro nk'ikintu umwe koko niba tukwakira nk'intumwa tukagufata nk'intumwa nk'uko ubyiyumvamo ni byiza ko tukwereka n'Imana ubwayo ikwereka ikimenyetso ko uri intumwa mu kimbo cya Kristo kandi ndabyakiriye ndatekereza ko Kristo abaye ari hano mu isi uyu munsi wa none akaba ari mu isi agenza amaguru muri iki kinyejana turimo ntabwo yaba akigenza amaguru n'ubutumwa yavuga bwajya buteshwa gacye yabacyambaye na rugabire murakoze cyane ndabashimiye ibiganiro byacu nakagaruka dushimiye n'umuntu uzabitekerezaho akabona ko bikwiriye akabitanga nk'umuntu w'Imana cyakwiga cyewe narize ufite perime nta kintu ntafite
byangombwa byose ndabyujuje apo nibi hari subwo harabura iki byaje ubwo naringize ngo wenda nagutanze kuyibona ariko Imana ishimwe ubwo yifite ubwo ahubwo bakore bashyira mu bikorwa no kuri kwimana murakoze uremewe.